Moindre escarmouche, lisez sur mes lèvres. Je vais réunir les deux chambres en congrès, comme me le recommande la Constitution, et je vais leur demander l'autorisation de déclarer la guerre au Rwanda. Ibihe byiza bakunzi ba Connection TV aho muri hose nizere ko mumeze neza. Nje muri studio ngira ngo mbaganirize mbabwire bimwe mu biri kuvugwa. Reka mbabwire uburyo abantu ibihumbi n'ibihumbi bongeye gushimadukira ndetse no kumirwa, abandi batangazwa ndetse abandi bagira ugushidikanya, abandi bakora commentaire mu buryo butandukanye ku magambo yatangajwe na Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni amagambo yavuzwe na Perezida Felix Tshisekedi ubwo yari kuri radio ari kuganira n'abanyamakuru hari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo baganiraga binyuzwa ku rubuga rwa YouTube rwitwa Grarak News. Ni amagambo akomeye, ni amagambo yateye ubwoba abatari bake, ni amagambo ariko kandi atavuzweho rumwe ku bijyanye no gushoboka kwayo kw'ibyo arimo aravuga ndetse no gusariye buri muri ayo magambo. Perezida Felix Tshisekedi, mbere yuko ngaruka kuri ayo magambo yavuze, reka mbabwire yuko nibyo yatangaje mu masaha yo kumugoroba uwejo kuwa mbere, ubwo ibikorwa byo kwiyamamaza byari bimaze gushyirwa akadomo ku bakandida baharanira kuzayobora iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amatora ategerejwe kuzaba ku itariki 20, ubu tuvugana turi ku itariki 19, bivuga ko amasaha asigaye ari kubarirwa ku ntoki, ni mu mibare, ni mu masaha n'ubundi kugira ngo amatora abe. Ajya kuri radio rero yatangaje byinshi, urumva abanyamakuru bari bafite byinshi byo kumubaza, cyane cyane ibirebana n'umutekano. Bamubajije byinshi, bamubaza ku bijyanye n'umutwe washinzwe ugashingirwa i Nairobi, umutwe wiswe Alliance Fleuve Congo, agira icyo avugaho mu magambo arimo igisa n'uburakari. Perezida Tshisekedi bakimubaza ibibazo nk'ibyo, yatangaje yuko ikibazo we akizi, ikibazo cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo akizi. Murabyibuka ni kenshi yagiye yumvikana yifatira ku gahanga umuyobozi w'igihugu cy'u Rwanda avuga yuko ari we kibazo. N'ubu ngubu yongeye kubigarukaho. Perezida Tshisekedi none yabigarutse arakaye cyane, ni bimwe mu bintu byateye ubwoba batari bake, ariko kandi ni bimwe mu bantu mu bintu benshi bavuze ko ari uburyo bw'abanyepolitike bakoresha kugira ngo batwara imitima y'abaturage, by'umwihariko mu bihe byo matora. Bavuga yuko bagomba gukemura icyo bita ikibazo mu buryo nakuka. Avuga ko we ubwe akavuga ati Perezida ni ikibazo, Perezida w'u Rwanda ati niyo kibazo cya Kongo, niwe kibazo cy'umutekano wa Kongo, niwe kibazo cy'u Burundi, niwe kibazo cya Kenya, niwe kibazo cy'u Bugande, niwe kibazo cy'akarere, niwe kibazo. Ni amagambo yakomeje kugarukaho ashimangira, nta nubwo ari ubwa mbere ayagarutseho, nubwa kenshi abivuze, kugeza nubwo yigeze gufata Perezida w'igihugu cy'u Rwanda akamugereranya na Hitler. Ni ibintu nabyo bitavuzweho rumwe, ni ibintu byagawe biga mu buryo buri mpuzamahanga barabigaya, ni ibintu byagawe n'abayobozi bo mu nzego zitandukanye, ni ibintu byagawe n'igihugu cy'Ubwongereza. Hari umutegetsi mu gihugu cy'Ubwongereza wabigaye avuga ati ibi bintu ntabwo umuntu w'umuyobozi yagakwiye kuvuga amagambo nk'ariya ngo afate umuyobozi w'ikindi gihugu amugereranye n'umuntu wagize uruhare cyangwa se wateguye jenoside yakorewe Abayahudi, jenoside yahitanye abantu bagera kuri miliyoni 6 b'Abayahudi, ngo amufate amugereranye n'umuntu nk'uwo. Ibi byaravuzwe biragawa, Leta y'u Rwanda nayo ikasaba yuko umuryango mpuzamahanga ukwiye kugira icyo bivugaho, cyane cyane ko tutarabona icyo umuryango mpuzamahanga ubivugaho, ariko u Rwanda rukavuga yuko ari nk'ubushotoranyi n'ubushotoranyi uyu mugabo ari gukora. Ibi rero yongeye abigarukaho ari muri radio, yambaye ingofero y'umweru yanditseho umubare 20, yambaye ishati yo kwiyamamaza umubare 20, ni umubare umugaragaza mu bihe bari barimo byo kwiyamamaza, ni nimero ye. Ari hagati y'abanyamakuru bagera muri 6, Perezida Tshisekedi arasubiza ibibazo byabo. Umunyamakuru ati none niba ugaragaza ko ikibazo cy'umutekano uri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, umutekano muke ari u Rwanda,
ubwo igisubizo kizava hehe. Perezida Tshisekedi mu burakari bwinshi ati ni ugutegura intambara. Ati ndategura intambara. Icyo nicyo gisubizo yahise atanga. Tshisekedi ati ndategura intambara. Umunyamakuru mu buryo butungu ubusa nk'ubutunguwe ati ubwo urategura intambara bigende biti. Aha rero niho Perezida Tshisekedi yahise yinjira noneho mu buryo ngo agomba gukemuramo ikibazo. Yagarutse by'umwihariko ku ishingwa ry'umutwe Alliance Fleuve Congo. Abijya muzingo arabisobanura cyane ati ni kenshi nagiye ngaragaza yuko ntashaka kuganira na M23 kuko M23 ubwayo ntabwo ariyo iri gukora. Ati nagaragaje ko ntashaka kuganira nayo. Ati igihe cyarageze Leta z'Ubumwe za Amerika zibijyamo zigerageza kuduhuza haba ku ruhande rw'u Rwanda haba no ku ruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ati birangira bigaragaye yuko njyewe nka perezida wa Kongo ndi gutera intambwe yo gushaka amahoro. Agenda avuga ko yateye intambwe yo gushaka amahoro. Ati maze gutera iyo ntambwe u Rwanda ntirwanyurwa. Aho rugaragaje ko rutanyurwa ruhita rutangira gupanga gahunda yo gushinga umutwe urimo abanyekongo witwa Alliance Fleuve Congo Nil. Kuri we akavuga yuko uyu mutwe turabizi ko uyu mutwe washingiwe i Nairobi murabyibuka ushyirwa hagaragara washinzwe hari prezida wawo ari we Corneille Nanga hari uyu prezida wa M23 Bertrand Bisimwa hari nabandi bayobozi batandukanye cyangwa se abandi bibafatanye bikorwa batandukanye na muntu wo mu Rwanda tugeze tubona arimo ariko kuri wakavuga yuko ari abanyarwanda cyangwa se ari u Rwanda rwawushinze nta preve nta bimenyetso agaragaza bishimangira ko ari bawushinze ariko we akavuga yuko byanze bikunze ari we akavuga ati rero uyu mutwe washinzwe ngira ngo mwakurikiranye ibyavuzwe na perezida w'uyu mutwe Corneille Nanga ubwo yashimangiraga yuko badashyigikiye ubutegetsi bwa Félix Tshisekedi kubera ko yananiwe gukemura ibibazo by'umutekano muke muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Akavuga yuko ibintu by'ivanguramoko biri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo perezida Félix Tshisekedi byamunaniye kubishyira ku murongo bagahamya yuko bo ubwabo icyo bashaka gukora ari ukugira ngo ibyo bibazo babigishyirire ku murongo babyikemurire. Akavuga yuko perezida Tshisekedi agomba kuva ku butegetsi ni perezida wa Alliance Fleuve Congo wabivugaga yuko uyu agomba kuvaho agasimburwa ko nta bushobozi agifite. Undi rero akavuga ko aba atari bo ntabwo ari bo ati ni imitwe ati ni amayeri ntabwo ari bo ati ni u Rwanda. Iteka ryose akunze kumvikana yikoma u Rwanda. Hanyuma rero mu magambo ari nayo yagwanzweho cyane n'abakoze komantere kuri iyo video washyizwe kuri YouTube ku rubuga rwitwa Gralac News. Nibyo ni Gralac News yavuze ati umunsi bariya bashinze uriya mutwe bavuga ko baje kundwanya umunsi bibeshye bakarekura isasu rimwe ati musome iminwa yanjye. Mu magambo yavugaga bonaga afite confidence ndetse ikizere cyinshi ubona ibintu avuga rwose ehano ku rwego ruri hejuru ati musome iminwa yanjye murebe uburyo ndi kuvugamo ibi bintu. Umunsi abagize iriya Alliance Fleuve Congo n'igisirikare cyabo bibeshye bakarekura urusoro rw'isasu rumwe rukagwa ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Nibatera urusoro uyu munsi ubwo yabivuga ku wa mbere nyine ati kuwa kabiri nzahita nteranya inteko ishinga amategeko imitwe yombi ni ukuvuga umutwe w'abadepite n'umutwe wa sena mbasabe batorere yuko ntangiza intambara ku Rwanda. Ati umunsi urusoro rwa Alliance Fleuve Congo rwagwe ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ndahita nteranya inama y'imitwe yombi y'abadepite batore yuko bemeze yuko dutangiza urugamba Rwanda ati dutere Kigali. Munyamakuru ati mutere Kigali kandi muzaba mutewe na Alliance Fleuve Congo ati ibyo nabisobanuye nabivuzeho mu buryo bugiye kure nuko bizagenda ati kandi inama niterana y'abadepite ati tuvuga iteranye kwa kabiri ati ubwo kuwa gatatu umwanzuro bakimara kuvuga ngo mugende mutere
buzacya twageze I Kigali. Ni ibintu byatangaje abantu cyane, ni ibintu byakuye bamwe umutima batari ko ibi bintu umugabo bavuga. Umunyamakuru ati none se ubwo bushobozi bwo kuba mwatera igihugu cy'u Rwanda mukajya kurwana nacyo burahari ati ndakubwiza ukuri dufite ubushobozi bugeretse hejuru y'ubundi bushobozi bw'uko dushobora kuba twatera igihugu cy'u Rwanda tukakirimbura nibi yavuze ariko abantu bamwe bati mwokabyara mwe ubwo ni muri commentaire ngeze rero muri commentaire abantu bati urafata ingabo cyangwa se abarwanyi baye mu 2023 ukavuga yuko bashyigikiwe n'u Rwanda hanyuma umaze amezi n'amezi urwana n'aba bantu b'inyeshyamba bashyigikiwe n'icyo gihugu uri kuvuga ntabwo urabatsinda nturabatsimbura ngo bavaho bari hanyuma noneho habayeho urimo uravuga ngo ndashaka kujya gutera uwo ngo ubatera inkunga niba umutera nkunga umuterwa nkunga utari wamubasha mbese umutera nkunga uzamubasha ibyo nibyo abantu bagenda bavuga nibyo bibaza abandi bati gihe uyu mugabo yahereye avuga gushyira mu bikorwa ibintu byaranze byaramunaniye abandi bati ibi rero mwebwe mukurikirana ibya politike ntaryema mutabizi ibi ni uburyo bwiza bwo kugira ngo abaturage bafite imitekerereze y'urwango ku gihugu cy'u Rwanda kuko byafashe igihe kitari gitoya n'ubundi urwango rubibwa mu baturage bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni ukugira ngo abaturage umubare munini w'abaturage bamushyigikire bamutore cyane kwa amatora azaba mu gihe turi kubara iminsi amini amasaha kugira ngo igihe kigere ati buri wese ushyigikiye ko umubano n'amahoro hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bitagerwaho uyu wese aratera igikumwe cye kuri Felix Tshisekedi kubera yuko yumva ari mu murongo we ati ibi ni uburyo bwo kwiyamamaza ni politiki yo gumanipira ibitekerezo by'abaturage kugira ngo yibonere amajwi ati naho ubundi rwose ibi ngibi nawe arabizi ntabwo yabikora nyamara Felix Tshisekedi avuga yuko ari seriye muri ibi bintu akavuga ko ngo yigeze kuganira na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwo ibazaga muri ya gahunda murabyibuka ubwo ushinzwe ubutasi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yazaga agaca mu Rwanda akajya no muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo barongeye baraganira bamubwira yuko inzira zo gushaka amahoro bamaze kuzibona hari uburyo bigiye gukorwamo we arababwira ati iyo yabyivugiye muri iki kiganiro ati njyewe inzira mbona zishobora gutuma amahoro aboneka kandi amahoro arambye nuko narwana na perezida w'u Rwanda ati kandi nta wundi muntu ushobora kuba yamugabaho ibitero ni njyewe ubishoboye ati ubwo rero nzabyikorera biratangaje cyane navuga ko ari ibintu bitangaje cyane kubona mu president w'igihugu avuga ati jyewe nzagenda nirwane n'uyu mu president w'iki gihugu nibwo amahoro azaboneka ku baturage banje ni kimwe mu bintu bitangaje abantu batakomeje kuvugaho rumwe nta ufite uko byumva ubivuge muri commentaire utubwire uko ubibona abanyekongo nkurikije iyi video commentaire zagiyeho abenshi bamushimye pe bati uyu niwe perezida wacu perezida udatinya perezida uvuga ibintu bikomeye perezida bafite ukuntu babigiye babivuga hari ugiye muri commentaire aho ngaho ushobora kugenda ukabibona ngayo nguko none mwokabyara mwe ibi bintu murabona bigana hehe ibise avuga kaduhere ku byo Alliance Freve Congo yatangaje Freve Congo yaratangaza yuko yiteguye gushyira ku murongo ibyo Felix Tshisekedi yananiwe gushyira ku murongo bakanavuga yuko nibicana mu buryo bw'imbaraga za gisirikare ibyo bazabikora none ibyo bavuga ko bazakora bazabikora hanyuma se niba bikora Felix Tshisekedi utazarwana nabo ngo ahubwo azatera u Rwanda kavuga yuko ngazahagarara igoma akohereza ibisasu bimanuka muri Kigali nk'imvura ubwo ibyo binazabishobora none se ubuyobozi bw'u Rwanda bwo buraza kubyitwaramo gute niba abanyekongo bafitanye ibibazo Felix Tshisekedi afitanye ibibazo n'aba bo muri Alliance Freve Congo bakaba banavuga ko biteguye kurwana undi akavuga ko nibarwana ahubwo
atazarwanya abanyekongo bagenzi be bafitanye ibibazo ahubwo azarwana n'igihugu cy'u Rwanda. Mbese u Rwanda ruraza kubyitwaramo rute? Nibidukundira turaza kugerageza kuvugana n'ubuvugizi bwa guverinoma y'u Rwanda twumve icyo bavuga kuri aya magambo ya Felix Tshisekedi. Mukomeze mubane natwe ni Connection TV. Niba utarakora kuri subscribe hepfo aho ngaho ubikore nonaha urabuduteye inkunga. Dukomeze tubane muri aya makuru. Mugire ibihe byiza.